Uhereye none, niba iso nta kintu atanyitayeho, atangorera, atamfata neza, nanjye singomba kumufata neza mu ishuri ryanjye. Iri shuri si irya so, iri shuri si iryanjye. Okay. Uyu munsi nazanye ibaruwa nkuye mu buyobozi bw'ishuri. Iyi baruwa ni ibaruwa y'ibyishimo. Hanyuma ibaruwa ni iya Gatoto G. Gatoto G. Ngiye kumusomera ibaruwa yiwe muyumve. Ni umunyeshuri witwaye neza mu mwaka. Gatoto, ngwino hano ngusomere ibaruwa yawe. Ubwo se mwarimu, ushaka kuvuga ko nagize amanota menshi mu mwaka wose kurusha abandi bose? Ubwo se bishoboka bite? Ariko we ugira amanota menshi menshi. Aho ntiwaba warampaye umwuka nk'uko wavuze ngukosorera mu mwuka? Ndabizi njye nta manota menshi nagira, ahubwo ubwo ikibazo ni wowe mwari. Igira hino nkwibarize mwana wa mama, ese ko mbona uba uwa nyuma ukishima, ubwo ubaye uwa mbere byagenda bite? Erega iyi baruwa ni iyanjye, kuko nta mwana wemerewe kuba uwa mbere mu ishuri ryanjye. Njyewe mba mpora ndi uwa mbere, dore ko na ba so basigaye bansuzugura, twahurira kwa murokore ntibangurire agacupa, twahurira hehe na hehe bakandeba nk'icyondi. Yoo! Kwanza uhereye none, niba iso nta kintu atanyitayeho, atangorera, atamfata neza, nanjye singomba kumufata neza mu ishuri ryanjye. Iri shuri si irya so, iri shuri si iryanjye.